Hari n'abatubuzi, reka dukomeze. Akakumiwe. Stubble tattoo वालों से डरती हो? Utinya abajyama bafite tattoo, bafite n'imico ukuntu, eh? Fa? Nyakubahwa, uvuze ngo iki? Ahangaha rero, nk'uko ngira ngo muri kuyibona, uyu mwana w'umukobwa yari ahagaze imbere y'uyu mugabo. Uyu mugabo, ngira ngo niba mushaka iyi filimi, mwandike muri comment mumbaze ngo iyi filimi yitwa guki, tujye kuyireba rwose, ndahita mbibabwira mu buryo bworoshye cyane. Uyu mugabo yabwiye umukobwa, yashatse kugira ngo nyine amwikundisheho, nyine ababe inshuti, ariko uyu mukobwa, bitewe n'uko cyagiye barimo barwana, nk'uko tuyibonye mu gace ka kabiri kabanziriza ahangaha, uyu mukobwa yabonye bari kurwana yo gukubita umugabo, abandi bagabo nyine, nk'uko twayibonye, uyu mukobwa ahita agira ubwoba, aratinya, kubera ko kino kigabo cyambaye ibitatouage nyine. Kino kigabo nacyo cyambaye ibitatouage kubera ko cyo kigize ikiraro, ariko ubundi ni igipolisi. Hano rero uyu mukobwa bari bamufashe babagose, hanyuma uyu mugabo aramubaza ngo witwa nde? Nturamubwira izina, kari yararimwimye.